tekereza nawe uramutse ubyutse ukisanga ahantu hamwe muri ahangaha hateye ubwoba ku isi kandi wari uryamye iwawe, ubuzima bwawe bwaba bukurangiriyeho uhereye ako kanya ukihagera. Iyi si ifite ibice byinshi bitandukanye byiza nyaburanga bishobora gukurura abantu benshi bakajya kuhasura ndetse bakaryoherwa n'uburyo Imana yaharemye n'ibyiza bashobora kuhasanga, kuhafatira amafoto, kuharuhukira ndetse no kwishimira ku kigero cyo hejuru. Ariko nyabuna hari n'ahandi hateye ubwoba ku buryo isi ndetse n'abantu n'ubutegetsi buyobora ibyo bihugu tubariza muri utwo duce biba byaratanze umuburo ku baturage bashobora kuhagera, bibabwira ko umunsi bazahagera nta kugaruka. Ndetse ubuhamya bw'abantu bahageze cyangwa se ababuze ababo bari bagiyeyo nabo bagasobanura neza ko ahantu koko hateye ubwoba ndetse habujijwe no kuhagera. Mu kiganiro cyacu umunsi wa none tugiye kuganira ku hantu 10 hateye ubwoba kuri iyi si ikiremwa muntu kidakwiriye no guhinguka cyangwa se ngo cyageze ikirenge kuko ibyayo biba byibagiranye. Nawe uraza kumva hamwe utigeze wumva mu mateka yawe cyangwa se niba hari n'ahandi uzi haba haraguteye ubwoba, utwandikire muri comment naho ubutaha tuzahaganireho. Ntibagirwe gukanda subscribe, like, share ndetse na comment niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yacu. Njye muri kumva nitwa Medal. Tekereza uramutse ubyutse nka mu gitondo ubundi ukisanga wageze kuri Snake Island, aha ni mu gihugu cya Brazil, ikirwa kibarizwaho inzoka z'igitangaza ziteye ubwoba nyinshi cyane ku buryo byibuza kilometero imwe ushobora kuyisangaho inzoka zirenga 40. Ni ukuvuga ngo metero karimwe ibiriho inzoka nyinshi cyane zishobora guhitana umuntu kubera ubumara bwazo. Golden Lance-Head Viper ni inzoka zihambaye kuri iyi si kandi ziteye ubwoba kuko ubumara bwazo nta na rimwe bujya bugomborwa iyo zikuriye. Ibisobanuye ko amaze gushira mu mwuka. Leta ya Brazil yagiriye inama ba mukerarugendo ndetse n'abaturage batuye hafi y'ako gace ko nta kongera gusubirayo kuko abagiyeyo bose nta kindi cyababaye uretse kubura ubuzima. Aka gace kandi kari mu duce duhambaye cyane kuri iyi si kubera ko izi nzoka zashyizwe mu murage wa UNESCO nk'ibinyabuzima bihambaye ndetse biteye ubwoba, no cyatumye kano gace kaba kamwe mu duce tubujijwe kuri iyi si kudusura mu gihe utabiherewe uburenganzira na leta, keretse abashakashatsi bonyine gusa bagiye gukora ubushakashatsi kuri izi nzoka ngo nibo bonyine, ariko nabo baba bagaragaje uburyo kibazirinda mu gihe bazaba bageze kuri kano gace. Ahandi hantu hateye ubwoba kuri iyi si mu muhanda wa Yungas Road ubarizwa mu gihugu cya Bolivia. Uyu ni umuhanda uhuza agace ka Yungas ndetse n'umujyi wa La Paz, umurwa mukuru wa Bolivia. Umuhanda wa Yungas ni umujyi uherereye ahantu mu misozi y'amajyaruguru ya Bolivia ndetse ukaba ubarizwa mu mashyamba menshi cyane, aho haba harimo ubukonje muri iryo shyamba bituma imihanda ijyamo igihu cyinshi ndetse n'ibinyabiziga bikoresha uyu muhanda bikaba biri mu byago by'uko bishobora kuba byagongana kubera ubuto bw'uyu muhanda ndetse n'uburyo umuhanda ukozemo ukaba ari na muto cyane kandi ari umuhanda uba mu misozi hejuru hanamye. Ibi rero biteza ibyago byinshi ku bakunda gukoresha uyu muhanda, cyane cyane nk'imvura yaguye umuhanda uri kunyerera ndetse n'ubutoya bwawe bikaba byatuma abantu bari gukoresha uyu muhanda ubuzima bwabo bujya mu byago. Abarenga byibuze 600 buri mwaka basiga ubuzima muri uyu muhanda bari kuwukoresha biturutse ku mpanuka bakoze ndetse n'abagiye guhayikinga ubutaka bukaza kubarigitana. Akandi gace ushobora kwisangamo kakagutera ubwoba ni agace ka Denakil Depression, hani mu gihugu cya Ethiopia, hano hafi muri Afurika, kamwe mu gace cyangwa se kimwe mu kibaya giteye ubwoba kuri uyu mugabane wa Afurika no ku isi yose muri rusange kubera ubushyuhe barizwa muri kano gace byibuze bugera kuri degrees Celsius zirenga 50. Ni ukuvuga ko ikinyabuzima gisanzwe kidashobora kuba cyaba muri kano gace keretse ibihaturiye. Ikindi gishobora gutuma kano gace kaba kamwe mu duce duteye ubwoba kuri iyi si usibye ubushyuhe bwinshi buhabarizwa ngo ni imyuka itandukanye, kuko ugeze muri kano gace icyitwa oxygen bamaze kukibagirwa, ubuzima bwari bwonyine buri mu byago nyuma yo guhumeka imyuka myinshi itandukanye ibarizwa hejuru ya kino kirere cyangwa se ya kino kibaya. Ubundi ubuzima bwawe bukaba burangiritse nyuma yo kubura oxygen ubuze guhumeka. Byatumye rero kano gace gashyirwa mu duce duteye ubwoba ndetse Ethiopia iburira abaturage bayo ko nta n'umwe ukwiriye kuhegera nyuma y'uko abahagiye bose ko nta n'umwe yagarutse ari muzima. Tuvuye aho ngaho kandi hari utundi duce twinshi cyane duteye ubwoba kuri iyi si ku buryo utugeramo nawe ukagira ubwoba. Turaza mu gihugu cy'abaturanyi hano hafi muri Tanzania. Dufite Lake Natron cyangwa se ikiyaga cya Natron, ni ikiyaga kibarizwa hano mu ntara ya Arusha hano muri Tanzania hafi mu gihugu cy'abaturanyi, ariko ikiyaga giteye ubwoba. Ikiyaga gifite amazi y'umutuku arimo imyunyungugu myinshi cyane ashobora guhitana ibinyabuzima byinshi, kandi byose bikaba biturutse kuri gazi ituruka mu kirunga cyegereye kino kiyaga. Ibyo kirunga kirutse byinshi byagiye biza bijya muri kino kiyaga maze bituma amazi yari meza ahinduka uburyo yarabayeho kubera ibintu byinshi byiroshyemo byabaga biturutse muri kino kirunga, maze bituma ibinyabuzima byose byari muri kino kiyaga byuma birapfa birashira.
Ibyo rero kenshi bituma ikinyabuzima cyose cyegerageje kwegera ndetse no kugwa muri aya mazi gihita kibagirana, ubundi amateka yacyo akaba ararangiye. Kenshi niyo bimaze kugera muri aya mazi usanga bidapfa ngo bibore, ahubwo bihita byuma bikumishwa n'imyuka iboneka hejuru y'icyo kiyaga ndetse n'umunyu mwinshi ubarizwa muri ayo mazi n'ubushyuhe buri ku kigero cyo hejuru. Ibyo bikaba ari ikizira ko mukerarugendo ashobora kuba yakoresha aya mazi ari kuyogamo, kuko ngo bitatwara amasegonda arenze 30 ngo ube yamaze gushishuka uruhu ruri ku mubiri wawe. Ibi rero byatumye kino kiyaga kidakorerwaho ubukerarugendo ngo n'abagerageje kugisura baragikikira cyangwa se bakakigenda uruhande byonyine, kuko amazi yacyo iyo ngateye ubwoba. Kuyoga cyakoga muri iki kiyaga ni iminota 5 iruhu rukaba rwashizeho ari inyama zonyine gusa. Ahandi hantu kuri iyi si hateye ubwoba ku buryo buhambaye n'ahitwa Door of Hell muri Turkmenistan. Aka ni agace kabarizwa mu gace ka Turkmenistan, aho ubwami bw'Abarusiya cyangwa se igihugu cy'Abarusiya igihe cyari kikiri Abasoviyete barimo bahacukura bashaka peteroli, maze baza gucukura urwobo rurerure byibuza rurenga metero 40 z'ubujyakuzimu. Urwo rwobo bamaze kurucukura bakubitanye na gaze metani, maze byari byo gushaka gaze na peteroli ahubwo bihinduka induru. Gaze yazamutse muri kwaka umuriro, maze uwo muriro watse uhereye ako kanya kugeza n'uyu munsi guhera umwaka 1970 kugeza uyu munsi wa none. Uwo muriro ntabwo urazima, bagerageje yewe no kuzimya ngo barebe ko byagabanyuka ariko biranga. Ibyo rero mu masaha y'ijoro y'umuntu ari kureba aka gace ko muri Turkmenistan ahazwi nko ku marembo y'ikuzimu, abona ari agace kaba gafite urumuri rwinshi cyane rw'umuriro uri guturuka mu mwobo utajya uzima. Umuriro waka ku manywa kwakana nijoro, nawe uri kubyumva neza uramutse wisanze muri aka gace utarizi ko habarizwa kino gikorwa cyangwa se hari kino cyobo, ubundi ugakubitana n'urumuri ndetse n'umuriro waka iminsi yose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru, kuva ku munsi wa mbere w'umwaka kugeza ku itariki ya nyuma y'umwaka. Umuriro utarazima haba ku manywa cyangwa se haba na nijoro. Ibi rero bituma kano gace nako kaba mu duce duteye ubwoba tubarizwa kuri iyi si dutuyemo. Akandi gace umwana w'umuntu akwiriye gutinya ndetse yivuye inyuma ni agace kitwa Okagahara. Iri ni ishyamba ribarizwa mu gihugu cy'Ubuyapani mu ntara ya Fuji, hano mu majyepfo y'igihugu cy'Ubuyapani. Agace karimo imisozi miremire ndetse n'amashyamba menshi. Ishyamba rya Okagahara ni ishyamba rifite amateka ahambaye cyane cyane ku bantu bigeze kwiyahura cyangwa se bashaka gupfa. Amateka agaragaza ko abaturage benshi cyangwa se abakerarugendo bagiye muri rino shyamba ngo bagiye bahura n'ibintu byinshi cyane biteye ubwoba, byatumye iri shyamba ishyamba riteye ubwoba, kuko abarigezemo hafi ya bose ngo ntibigeze bagaruka. Abagiye muri iri shyamba bari gutanga ubuhamya bivugira neza ko ubwo babaga bageze muri iri shyamba ngo nta kindi kintu bahuraga nacyo uretse urusobe rw'amajwi ateye ubwoba ameze nk'ibikoko biri kuvuga, ibiri gusakuza, ndetse n'amajwi y'abantu ngo ababongorera abaganiriza uburyo cy'ubuzima babayemo ndetse no kwisinga ari ahantu habi cyane. Bigatuma biheba ku buryo atangira no kubongorera abereka neza ko ikiruta byose ari ugupfa kandi uhisemo kwica ako kanya ngo mazeho kugira gusubira muri bwa buzima wari ubayemo. Ayo majwi abantu benshi bakunda guhakana ko atari byo, ariko ubuhamya uzabwumva uhuye n'uwagezemo akabasha kurokoka, byibuze igihe cy'amasaha 2 kiba gihagije ngo bamaze gufata umwanzuro wo kuyahura. Kenshi abantu bajyamo baba bagiye guhinyuza neza koko k'inkuru zivuga kuri iryo shyamba, koko ngarizo, ariko n'ubundi bikarangira inkuru zibayimamo nabo bwabo ntibagaruka babashije kurokoka ngo babare imbarwa. Igihugu cy'Ubuyapani cyashyize ibyapa byinshi ku marembo ya rino shyamba ribuza abaturage kuryinjiramo, kuko ngo iyo winjiyemo uba ugiye gupfa ntakunda. Abantu benshi bagaragaza ko abantu bagiyemo kenshi abantu bafite ibibazo byo mu mutwe, ariko ngo n'abagiyemo ari bazima nta kibazo namba bafite batanihebye, nabo ngo baragiye kugaruka byabaye ingume, ubundi bari bahasize ubuzima. Agace kitwa Mount Everest Death Zone nako ni agace ukuriye gutinya, kabarizwa ku gice cyo hejuru cy'umusozi wa Everest, umwe mu misozi ibarizwa mu ruhererekane rw'imisozi ya Himalaya. Imisozi ibarizwa mu gice cy'uburengerazuba ndetse n'umurasirazuba bw'isi, cyane nko mu bihugu by'Ubuhinde. Ahangaha ni ukuvuga aka gace ka Death Zone kabarizwa hejuru ku musozi wa Mount Everest, ari kamwe mu duce duteye ubwoba ku buryo umuntu akagezemo kaba ageze ahantu bidashoboka ko ashobora kuhikura. Aka gace ngo ni agace gahanamye cyane kagira ubukonje bwinshi cyane, byibuze dogere zirenga 20 z'ubukonje muri minus. Ahangaha umuntu aba yamaze guhinduka nk'urubura kuko nabwo rwonyine ruhageze. Ibi rero bituma umuntu wese uhageze kongera kugaruka mu bantu ngo bari ibintu kenshi cyane ushobora gusanga bidashoboka, kuko bamaze kugera hitwa mu rupfu kuri no musozi wa Mount Everest, umwe mu misozi ya mbere miremire ku isi ndetse ukaba ari nawo wa mbere kuzamuka.
ibi ukaba uri gushyira mu byago ubuzima bwawe, cyane cyane mu gihe ugeze muri kano gace ka Mount Everest Death Zone. Agace kandi tujye gukurikizaho ni agace gateye ubwoba kitwa Triangle de Bermuda. Iyi ngiyi mwese mumaze kuyimenyera, ni agace kabarizwa mu nyanja ya Atlantique hafi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibirwa bya Caraïbes. Aka gace ka Triangle de Bermuda ni agace gafite amateka menshi nyuma yo kuburiramo amato menshi cyane yabaga ahetse abantu ndetse n'imizigo myinshi cyane aturutse mu mpande z'isi zitandukanye ndetse n'indege zagiye zirohamamo. Ubushakashatsi bugaragaza ko bataramenya neza imbaraga ziri muri kano gace, dore ko kano gace kamaze guhitana ibinyabuzima byinshi ndetse n'abagerageje kujya gushaka ikibitera nabo baragiye ntibagaruka. Kenshi na kenshi ikirere cyaho kirabujwe kugicaho kuko n'indege inyuze hejuru y'ikirere iburirwa irengero. Uzumva bakubwira neza ko iyo ugeze hejuru y'agace ka Triangle de Bermuda nubwo waba utwaye indege ngo utangira kubura sinyare, maze abo mwavuganaga ku kibuga cy'indege cyangwa bari kukuyobora bakakubura, ubwo ako kanya kandi ko kukabura buze ntabyo kongera kugaruka mu bantu. Ubwato nabwo ngo iyo buri gusatira kano gace ka Triangle de Bermuda biba ari ibyago bikomeye cyane kuko butangira kubura kuri sinyare ndetse no kuri radar, wabubonaga wese akaba atongera kubona aho ubwato buri guca. Ibyo rero bigatuma kano gace gashyirwa mu duce duteye ubwoba kuko amato yose yagerageje kuyobora muri iyi nzira ndetse n'indege zaciye hejuru ya kino kirere zitabanjije gushishoza neza, nta kindi kigeze kiba keretse kuziburira irengero ubwo zikaba zivuye ku isi. Agace kandi gateye ubwoba abantu batajya bapfa gukina nako ni agace kitwa Rumuri Island. Aka ni agace kabarizwa mu gihugu cya Myanmar. Ahangaha ni ikirwa kibarirwaho ingona nyinshi cyane zaba zarabayeho mu mateka zikarya abantu benshi. Abi kandi bituma abakerarugendo bose batinya gusura kano gace kubera amateka ndetse n'inkuru zivuga ku bya kino kirwa cyaba kiriho ingona zariye abantu benshi ku isi, ndetse bakaba bafite ubwoba ko umunsi nabo bazagerayo nta kindi gishobora kubabaho keretse kuba baribwa n'ingona. Ibiro bituma kano gace nako gashyirwa mu duce tubujijwe kugirwaho kuri iyi si kubera ko ngo iyo hageze amahirwe menshi uba ufite nayo gupfa ntabyo kugaruka mu bantu. Lake Nyos cyangwa se ikiyaga cya Nyos kibarizwa mu gihugu cya Cameroon, kimwe mu biyaga biteye ubwoba kuri iyi si nyuma y'uko cyasanzwemo gazi metani itari yaracunzwe neza, ubundi kaza guturika kohereza imyuka mibi ihumanya ikirere. Bikarangira abaturage byibuza barenga 2,000 abaturiye ako gace cyangwa se bazengurutse ako gace bahaburiye ubuzima. Ibiro byatumye kino kiyaga cya Nyos abaturage bari baturiye ikiyaga cya Nyos bimutse bose cyangwa se bimuwe na leta hafi y'icyo kiyaga kugira ngo ubuzima bwabo bukurwe mu byago. Ariko none ubushakashatsi bugaragaza ko igihe cyari cyo cyose ikiyaga gishobora cyakongera kigakora nk'ibyo cyari cyarakoze. Nayo mpamvu kwirinda ibyago hari ukwimuka hafi ya kino kiyaga cya Nyos, kimwe mu biyaga bifite gazi metani nyinshi cyane ariko itari yaratekerejwe uburyo izacukurwa. Ni ahantu henshi cyane kuri iyi si heza umuntu ashobora gutemberera akahishimira, ariko nk'uko nabibabwiye turi gutangira, hari n'ahandi ushobora kuba wajya ukaba wahaburira ubuzima mu gihe wagiye kwishimisha. Niba ari aho wabuzi wabarumvisha cyangwa se warageze hateye ubwoba tutigeze tukuganiriza muri kino kiganiro, watwandikira muri komenti ubundi ubutaha tukazagukorera ku handi hantu wahisemo wowe igihe ukeneye kumenya amateka yacu. Niyo mpamvu turi hano kugira ngo tubamenyeshe byose.